kuri televiziyo. Ndabasuhuje ntabyo narinzi. Suhuza abantu ibi bintu ntabyo narinzi, ibi bintu bashyizemo ntabyo. Ibi bintu ni Yesu wabikoze. Suhuza abantu bo mu cyaro. Ye muraho abantu yasi mu cyaro. Ndi kuri televiziyo. Dusuje cyane abantu bari kutwumva bageze mu mirima yabo barimo barahinga. Twizere yuko mumeze neza cyane, mufite igitondo cyiza. Abari kutwumva bari mu modoka barimo barajyana abana ku ishuri cyangwa se barimo barajya ku mirimo, twizere ko namwe mumeze neza cyane. Abari kutwumva bari mu mirimo ya mu gitondo cyane cyane, dusuhuza abakire bari guturuka za Ruyenzi. Turuka za Ruyenzi, abaturuka ariya za Muyumbo, bose hari n'ukuntu bizindura bo kugira ngo kubera baba batuye kuremo gake kugira ngo bahagere igihe n'akajamu katabafata. Akajamu ka mu gitondo harya ahantu biciye abantu ejo bundi ni ejo jundi inkuru twavuze ejo muri ziriya nce ziriya mwese abapolisi barashe Kamonyi. Hari amandi makuru mfite numvise yo ku Kamonyi. Byagenze gute? Baranguza mu kanzerereza ariko kuki registre ndashaka kumenya. Ntago ndi bwite ku nzererezi. Kuko kiriya kigo uyo ntundebe nge ntago ndiyo. Hari igihe uzarara imihanda. Reka twisuhurize abashoferi bari batwaye n'abitwaye. Ariko rejesi avuze abahinzi. Hari indirimbo yavugaga ngo umuhinzi nyakuri n'uwo. Ni ikihe gihingwa bashobora kuba bari guhinga muri iki gihe? Ibishyimbo. Uretse gato. Ese ubundi uvuye ubutare Nyabusa wibagiwe igihingwa cy'uyu kukwezi? Turi mu kwa cumi. Turi tariki ebyiri. Ubuze bari guhinga iki? Bari guhinga ibishyimbo ni mutubwire ihingwa ry'ubu, batubwire baturushe. Nanone biterwa nanone n'uko ubutaka bw'aho hantu hameze. Baze kuduhamagara banatubwire, batubwire igihingwa cy'urubu. Ariko icyo navuga ni urubingo rwatwaye ukuboko k'umugeni. Nge nicyo nzi. Ukuboko Simoni yakaze agira atya ati ndagutwaye. Kuko ndumva ariko mwabonye inkuru y'urucumitiro. Rucumitiro rw'imigambi mibisha rura rucumitiro ni rurerure. Ni rurerure koko. Ariko ariko ririya jambo abantu bizi inshinga mumfashe rituruka ku nshinga gucumita. Buriya biva ku nshinga gucumita. Gucumita ni ikirundi. Gucumita ni kirundi mbaga. Ariko gucumita ntaga ari Rwanda urundi. Gucumita ni kirundi n'ukujomba mu kinyarwanda. Ntari bi. Kuki batavuze ngo yahuye n'urujombe? Bakavuga gucumita. Noneho tuvuge ko byavuye kunshinga kujomba. Ngawe nyivi. Ariko nabonye imitwe y'inkuru iragwira. Nimukavuge ngo turatwika. Ngo kuki buvuga ibintu ugasanga ntibiri mu nkuru kandi birimo birambitsemo. Yego bishobora kuba biticaye birambitsemo. Umuntu wanditse iriya nkuru ni ukuntu umuntu asoma akajya asoma ibintu abica hejuru ntabashe kubisesengura kandi ntabwo washyira inkuru yose mu mutwe wayo. Ariko icyitwa umutwe w'inkuru nawitayeho. Nanawupostinze nti umutwe w'inkuru urucumitirane. Urucumitirane ubwo ni nk'uruhurirane. Nta ruhuri dutatu. Umunyarwanda aricyo kinyarwanda ntacyo azize. Abantu bakandika ni imicumito niya. Ako muranyumve neza. Turi kukumva neza. Ntimunyumve nabi. Urucumitirane rw'imigambi mibisha rw'umujenerali w'incike. Ndakurahiye. Ubwo ninde? None se incike ariko hari ikintu. Ni Nyamwasa bavuga. Nitujya ni Nyamwasa. Kayumba. Kayumba. Lieutenant. Kayumba ku wa gatandatu. Uretse ku wa gatandatu. Ariko i Burundi ajya gukora iki? Hoherejwe y'abatasi. Izo mwarazimenye. Kandi ejo wari ugiye kuzituranguza. Nari ngiye kuzibaka. Nimba hizi Burundi. Ngaho dutemo. Hari ukuntu ijambo ry'Imana ryigeze kuvuga ngo abatasi baragenda baragitata ngo bamwe bazana inkuru z'incamugongo. Ikiza ni uko batagitata. Yoshua na Karebu. Ariko Yoshua hamwe na Karebu. Iyo ndirimbo ndumva nyine. Nuko. I Burundi. Kera warasengaga sinzi aho byapfiriye. Wagira ngo twaririmbanye mu ikora. Noneho. Kubona umwana. Ngo abatasi baragiye. Ngo abatasi baragiye ngo bagerayo ngo nta Nyamwasa ati dufite uwo munyakabiga ati nawe mu Rwanda atashwe da ati imipaka irafunze ati none ko twe tuhageze tuvuye mu Rwanda. Izo ni nkuru ntibivugwa mu mihanda kandi hari n'amavideo agaragara. Agaragara hese nyamara yandushe yampere copa yashyiraho agikubuka ikinshasa. Agikubuka ikinshasa. Uretse gato ni ikinshasa ni Burundi.
yagiye Burundi avuye Kinshasa. Yahereye Kinshasa. Burundi mwamukuye. Nyamara ngo yari ari kuri hoteli yitwa Zion. Ndakurahiye. Ibyo byose izo nkuru turazizanye. Bati nakata. Bati nabati bati ntanya aterekata. Ati dufite umunyakabiga. Kandi ngo yaragiye no gutuma hari abapasinga hari abasirikare bapasinga. Uwo munyakabiga mu gihugu cy'u Burundi. Rekata. Nawe ahageze. Ndakurahiye da. Sindahasi ndumuvugizi we ariko ni inkuru nkuye mu mihanda ngo none umuntu aracahe kumifaka ifunze none se twe duciye iyigicu none se w'indege arayizira atoya ati yari kuhagera ubwa rusesa abanye aha izo nkuru biragoye Burundi Burundi yabugeza amajanja ahubwo wagira ahubwo nimba Burundi butaramukingiye ikibaba bakerekananya mwasa w'umunyakabiga niberekana ubu Kigali na South Africa asubundi ko beruye kuki bamuhisha nkimuhisha nuwacu ko beruye uriya mugabo nubundi tuza ahantu neva hagaze eh ahantu hagaze turahaze yareruye ni hariye nubundi se kuki barinda kubihisha nacyo reka ndaje uzi buriya matsiko mfite buriya Uburundi na Congo bameze batya ni incuti urwanda na Congo barareba na yingwe ariko ntago bashaka gucuma imipaka ntibishoboka uretse abantu bari kuzira amadorari atanu guza ubu ngubu ikintu cyashoboka wenda ni ukuvuga ngo dufunze imipaka kugira ngo indwara itinjire amadorari atanu muri Congo yishe umuyobozi wa radio Maria muri Congo mu gice cy'Igoma ariko ni radio Maria Rwanda cyangwa ni Maria y'Igoma ni radio Maria ariko y'Igoma ngo se aba Maria eh none se bose ntibambaza Maria eh ni turakwambaza Maria mubyeyi uhorana impuhwe uyambaza rero amanywa nijoro akanayivugira amadorari atanu akanamurata bamukubita yahareba inzega ku madorari atanu ati reka mwereka ati dukubitira iri yambwa y'umunyamakuru yirirwa yambaza Maria atavuga ishapurayigerana no ku maguru no mu mutwe no ku maboko arayambara uretse gato ya imiwinde burujisho nizo nkuru ziriyo ikongo Erika jewe mba naraye kunuzi kumupaka ya mujena meze nkaho undi wagiye kwishyuza mudugudu akambwiye ati ngerega wansigiyemo amafaranga wampaye akazi ko kwica umuntu nsigiramo amafaranga niwa yamayuka nibe nawe byari 250,000 none undi ni noti undi y'amadorari atanu amadorari atanu 600,000 600,000 nago 7 bigera oya nayo ni menshi none yuda we yabigeje 7 bigera na 5 amadorari atanu ni muri 600,000 muri 600,000 300 gutyo oya tufate na 7 ntaribe ariko ntaribe 7 nibyije none Yesu umwana w'Imana uyu mugabo yirirwa avugira umwana wa Yesu nyina wa Jambo we ko Yuda yamutanze kubicera 30 ni mu myaka 2000 bishize ariko ntaje uzomufunga ubwo ukuntu wanganaga wari uri mu za vewiti uwo mufunga ubwo ari mwinshi wasanga arashaka kugura nk'umudugudu wose ariko ubwo nawe kubera ibibazo biri ko ntimwumvise nimwabonye n'indi nkuru ivuga yuko ngo buri saha igitsina gore babafashwe ku ngufu ikongo umwe gusa se ngo ni babiri babiri ku isaha uyu nawe niba twa yitwaje ntwari hari eh ahubwo wa mugani imanira n'abarinda oya da ariko noneho cyo kora bicanye muranavogera dis umuntu uvugira imana abicanye se baratinyuretse n'uvugira imana no munzu zabo ntibazigushijeho abantu ukuri ku imana bazigushije abantu bakazibasengeraho namwe nimumbwira ibi turaza kubahahungiye mutarava hariya igongo i Burundi ariko tukiri Congo nabonye hari ikintu kitwa imubonano ugiye kubera i Paris wa Kinshasa na Kagame Emmanuel Macron agiye kongera kubakira ari babiri ndashaka kumenya aba bantu bari buze kwicara ku meza cyangwa umwe bari kuraye ari kuraye barakoresha Zoom kandi bari kumwe ameza bagomba kuyicara rega n'abakuru b'ibihugu bashaka kwicara wenda ntibigire umusaruro bitanga nk'uko byagenze mu minsi yashize urabyuka mu minsi yashize bari muri Ethiopia niba nibuka neza bagiranye inama itarigeze imara n'isaha barayisubika impande zombi zirayisubika ziravuga ati turongera kurikonvininga ku munsi ukurikiyeho kuko hajemo dispute nyine inama irahagarara nta n'isaha urugero reba nk'uko twicayereje makora araba ari hagati umwe abari hano nkanjye ubu ngubu hano nicaye umwe abari aho undi ari aha ngaha ubwo tufate ko wurinde ubwo ngiye naba ndi makuru wowe uri Kisekedi yego emi ari Kagame ni nk'uko baba bicaye bahangana
gutse barebana. Barebana. Ijisho kurindi. Ubu na kwiyongoza ngatera undaga aga. Oya nahita mfata hamwe na handi. Ega nagi byo nabakuru bibihugu babigeraho mane. Oya baretse gato. Ibyo ni ibintu by'inyeshyamba zo kumuhanda. Biraza kugorana. Ako ushobora kugorana ko bisanzwe bikora. Ahubwo nkibaza ngo ko nabonye never ariko ninde uri buze gufata minati y'inama ngo atubwire buri kamwe noneho yandika ati makuru hariya hari inkuru iri gusohoka zira nama zibera mu muhezo no kubabwira ngo abakuru b'ibihugu baganiriye baganiriye ku buryo bahagaruka amahoro mu burasirazuba bwa Kongo uburyo mu 23 yarambika intwaro nta bintu by'imishyamirane nka bimwe bijya biba mu nteko y'ibuganda inteko y'ibuganda ndayikunda Ibugande na South Africa. Ewana barakuruka bona ko bakoze. Oya ziri handa zikunda. Ure ahiwacu Kigali keretse babizanye. Oya hano menya abane. Ari Kevoda akaba hari. Nabanebwe. Nubwo atari umu depute akaba ari ari akaba ari abahari. Ubu ngo turi ku itariki zinga. Turi ku itariki ya kabiri. Ya kabiri. Ubu ku itariki ya 25 bose ifaranga. Bari bari kenyereye. Bari bari kenyereye. Ubwo naye akangahe? Ubu baracyahara. Sa mezi abiri. Kwa kabiri. No kwa kabiri. Ubu bamwe batangiye gutekereza hirya no hino ahantu bagomba kuba babona udusambu twa hato na hato abandi sebo nta butaka bubayo barimo baradushaka icyo nkundira Uganda dore icyo nkundira Uganda ujya kumva nyakubahwa speaker akabaka bamwoherereje itasi ako mwabonye ko abadepute bari hakurya twavugaga muri Kongo mu mpera z'umwaka ushize bari barimo bararekera mu mushahara ngo ni mukeya kandi umwe ahembwa 2023 by'amadolari atari ko buri udufaranga duhemwa ni duke ntago dukora neza rwose iyo twahembwe turi ya dufaranga ariko yibuke ko kenoza azamuye kuza kuganira igihugu uzi kimwe bije yiki kiseke dusasiyongereye none sikwiriye kujya kugwemba abadepute yose buri aba bafite ibyo bakoze ariko ibaze 2023 by'amadolari ukuntu bingana hafi miliyoni 30 nta muntu uhembwa uwo mushahara ngaho ukorera leta ni mucaceka nifitiye amatsiko jyewe y'inama y'uriya nama kuko nkeneye ufata minati buriya hari ukuntu mba nicaye mu nama umuntu akaba focus ku gufata minati y'inama iriya ni nde uzayifata baba hari bo mu bubanyi n'amahanga buriya baba bari hariya hafi burangiye nibaza ko neva ari nyina mu gihe bigiye kuri Tshisekedi ntashobora kuzashiduka yisanze mu nama ari wenyine akajya atera Tshisekedi akavuga ati uravuga nabi umuvandimwe oya ahubwo nyuma ya hariya bishobora kuvayo oya bishobora kuvayo akavuga ati njyewe rero nabonye warandyamiye aturanshuka waranshutse mfunga umupaka wawe ntiwawufunga ubu ariko nawe urafunze ko nyuma ya guhera saa cyenda uba ufunze nibe nabo none se twe bawufunze kugera saa cyenda so ndi mipaka ibiza mide abaturage nyine ko na rega abaturage se nibo batera aho zirwaniye ibibazo badushinja by'abasirikare ngo batera ukeka ko abasirikare n'ubundi bagiye yo baca ku mupaka batera heza bavuga se ngo n'abanyarwanda ngo baba ari inyuma bya biriya bitero byahitanye abarundi ukeka ko niyo baba aribo bagiye yo baca ku mupaka wafunze ku buryo ari buhera hufunga ngo uramubuze inzira umusirikare yishakira inzira ni intore oya ni intore intore yishakira inzira ngo rero kuze Burundi kandi baterwa na bene wabo ariko harya ubwo aho bambitse amapete ejo bundi niba bari nabonaga bari mu myitozo n'ibiti n'udukabutura dutukura bara nibo byavugwaga yuko kayumba kuri igisirikare bakimera se ntange ngo nitereyo kuri cumi n'inyeshya wowe byagusaba kukuraho ubwanwa banyita ari shababu waba uri umwari shababu wujuje ibyangombwa ntabwo se mwabibonye ko perezida Kagame ari muri Latvia niwe perezida wa mbere wa Afurika ubu ngubu bari muri Latvia kabisa igihugu cyabonye ubwigenge muri 1991 cyane mu bihugu byabonye ubwigenge vuba cyane cyakoronizwaga n'abasoviyete abarusiya ubu ngubu niho perezida Kagame ari mu ruzinduko rw'iminsi itatu y'akazi Kibe Burayi ni mu Burayi niho igihugu gituwe n'abaturage batagera miliyoni ebyiri ngo ni bake abaturage bake cyane kabisa aho ndajyayo ibya ngo se ugira ngo ubwo umusaza agiyeyo buriya byoroshye ugira ngo amayira ntibaba batangiye kuyaharura wemerewe kujyayo zondo uzajya kumva naho wumve ngo ukasanga ugiyeyo nta viza naho nta viza
kabiri ya bihugu bindi 67 ako biri ya bihugu zuko ari abantu batazi ko abantu bashobora kugira nta visa kandi ni byinshi yarage hawe erekana none abanyarwanda ntabwo dukunda kugenda ntagari uko tutabikunda ntago tubya affording oya burya hari igihe umuntu yijajara ariko nanone tugira ubunebwe usanga twigire ku gisenyi nuko ariho tuba tubashije ku gisenyi se kugera nyabugogo mu gitondo ku gisenyi ugera nyabugogo ugatega gatagisi hashira kanyi kwisanga kwa Evariste mu kindi cyanyu kwikubita kwa Kisekedi noneho kwa Museveni ukavuga uterekareka twagiye ku byenyanja wagira hambara ruti ndahatwitse ati warihe na Safari ati cicika Safari mereye na naragiye mu butembe naragiye gutembera ese uvuye hehe ati sino noneho hari ukuntu banagira batya ati sino uvugira hejuru wanamwandikira ati sugiye ati shu ntingiye Kampala kuruhuka none alo abanyarwanda kugenda barabikunda ariko nyine ubushobozi bigwirirana ago ntabwo biba byoroshye Rwanda rero na Latvia naho hitezwe ko no munsi Perezida Kagame aza kugirana ibiganiro n'abayobozi bakuru bakiriya gihugu ari bunitabira ibikorwa bitandukanye harimo n'ibyo yitabiriye ku munsi weje akiyagera harimo kari busure statue igaragaza abasirikare baguye ku rugamba rwo guharanira ubwigenge bwa Latvia n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye byitezwe ko Perezida Kagame ari buze gukorera muri kiriya gihugu cya Latvia arimo aragira mu ruzinduko rw'umunsi wa gatatu ubu rugeze ku munsi wa kabiri uyu munsi ni wa kabiri uyu munsi ni wa kabiri ubwo arasoze ejo ahite yerekeza mu Bufaransa ahite yerekeza i Paris nubundi mu Bufaransa kubonana na son excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo nubundi i Paris nimba atazaba yagiye mu Bubiligi kwa muganga kuko ngo hari igihe ngo haboneka gahunda ngo noneho ngo bakamubura ngo twabuze perezida wacu ntari he erega urumva noneho yabona akavuyo kateye abantu batangiye kureba na yingwe akagira atyo agafata agaserifi aba perezida benshi rega na muganga we iyo yarwaye nagakunda kubivuga kugira ngo atagira n'abantu bakuka umutima mu gihugu kavugenda mujye munatangaza ko murwaye tubimenye tubasengere aba bafite timu ibasengera ihagije ugiranga amasengesho yawe ari ikintu yacyadanye kongeraho burya ariko timu bafite ngira ngo bamwe baba barimo injajwa kuko hari uwavuyemo aravuga ngo ari mu Bubiligi ngo yagiye kwivuga undi akigira cyangwa se n'uwavuze ngo ari i Kigali yego akanya ngo ari i Kigali barongera bati ari mu Rwanda tutidakata bareba bagasanga yanyuze he nta mupaka yaciyeho n'ikibuga cy'indege nta n'umuntu twagiye tubona ajya kumwakira nuko none yagiye kumva avuga se ya timu yanjye isengera ko numva yamvuyemo arangije atereka nkwere iki afata ka selfie gato cyane kati ngiye ubu ngubu ndi buruseri ara yaraciye impaka n'ubundi tukiri mu Bufaransa i Paris mu Bufaransa hagiye gutangira urubanza rw'umunyakameruni Charles Onana aregwamo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 uramwibuka rero Charles Onana yageze mu Rwanda se so mukininyira yageze mu Rwanda oya araburanira mu Bufaransa oya kuva yabaho yigeze agera mu Rwanda rega kwipfobya ntago bivuga ko wageze mu Rwanda oya uzi ikintu nashakaga kumenya se nk'ubu yaba yarahageze namubwira nti waba warabashije gusura zimwe mu nzibutso dufite hano mu gihugu uyu ureba amateka uyu onanazwi cyane cyane mu itangazamakuru ryo mu gihugu cy'u Bufaransa wegeze inzobere ikomeye ku mateka y'u Rwanda n'ay'akarere k'ibiyaga bigari cyane ariko uyu nguyu akunda kwifashishwa na Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu gukora iki ngarusheho gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 afatanya na Congo Iki kirego cye cyatanzwe n'umuryango w'Abanyarwanda baba mu Bufaransa nyuma y'ibiganiro bitandukanye n'ibitabo yagiye yandika agaragaza ko ngo mu Rwanda nta jenoside yakorewe abatutsi yigeze hano lala uyu rero ahubwo niwe bakamanitse aha rero afite n'inshuti yiwe y'akadasohoka cyane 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 yitwa ngucya harimo n'uwitwa Kayumba Placide uramureba umuyobozi wa FDU inkingi
Ishaka rana. Bo mwava igitware. Ishaka rikorana na FDL. Bo mwava igitware ingabire. Aho ngaho kabisa. Kazamo Baziri Uwiha yakoze yahoze yakora muri ambasade y'u Rwanda muri Amerika. Mariane. Nawe bari kumwe muri uru rubanza cyangwa ni inshuti ze. Yavuye yiwe yibye ibifaranga byinshi cyane. Ndashaka kumenya. Aba bantu baba involved muri uru rubanza. Bafatanyije gukora ibyaha cyangwa babashyizemo nk'inshuti za. Ni inshuti ziwe. Ariko urumva barahwa. Nabafatanya cyaha se? Nabafatanya cyaha. Abara ibyo byose tuzabona. Nawe uyu tuzamenya mu rubanza kuko nibwo rugiye gutangira. Ndemera yuko. Uyu wo muri inkingi nimba ari inkingi sinzi ibyo bakinye. Harimo FDU inkingi harimo Jambo ASBL. Uyu wo kwa nkingi nimba ari kwa nkingi. Ntago yaba ari kure yabyo. Ariko nk'uyu Mariane turashaka kumenya buri umwe kuri umwe uyu nguyu n'ubwo bitarasobanuka uyu wo muri nkingi nimba ari nkingi bakingira ibyo nari kure yabyo uyu Mariane ariko uyu Jambo ASBL yugira ngo yaba iri kure yabyo pe nta n'umwe buri kure baba ari hafi bose baba aho kuba ndi inshuti yawe wakoze icyaha simvuze ko turi bameze nk'inzuki zishaka kwinjira mu oya ushobora gusanga mu nzuki harimo umuyugire oya aba bantu abenshi bakabahuriye ku ijambo yaba nk'aba ngaba bari muri FDU inkingi oya inkingi reka wenda ndeke kuvuga inkingi yose kuko hano barimo baravuga witwa Placide niwe bari kuvuga perezida wayo natwe turavuga tuti uturuka niwe perezida se cyangwa perezida ni ingabire se urumva n'aba ngabo muri Jambo ASBL usanga n'ubundi ubushuti bwabo bushingiye kuri ibyo bintu bigize icyaha kuvuze ngo ingabire se nawe arimo oya muvuze kuko muvuze avuze ngo umuyobozi ni ingabire si we meruka se oya Kayumba Placide niwe muyobozi w'ishyaka FDU aba bo muri FDU mukabakuramo kandi bari mu bantu bagize uruhare mu gushingwa kwa P5 kwinyeshya inyeshyamba za P5 twitonze ko turi kuri uyu muntu uri muri inyeshyamba za P5 zari ziri no mu maboka zari zifatanye mu biganza na Kayumba Nyamwaza bose kandi nga ababambari be bandi bose niyo mpamvu udashobora kubashyiraho kure rw'imigambi mibi bose oya ariko umuntu wavuze umuntu wakoze ibyaha wahamwise Victoire Ingabire Victoire Ingabire ntago ari we muyobozi w'ishyaka ariko wabagiye niwe warishinze aho hakaba uyu Placide we yararishinze yararishinze witwa Placide niwe muyobozi waryo ubu ngubu ba Victoire Ingabire ari no mu bashinze FDLR iyi Congo niko bimeze abizi ko yigeze no gufungwa yarakatiye igifungo cy'imyaka 15 bamuha imbabazi ubari hanze ari mu Rwanda arahari hari igihe tuvuga ngo ari hanze bakagira ngo yuriye indege ari mu gihugu uyu Kayumba Placide mu mwaka wa 2015 yayoboye itsinda ry'abagize Jambo ASBL bajya guhura n'ubuyobozi bukuru bwa FDLR mu burasirazuba bwa Congo ngo bige ku mikoranire yatuma bakuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda kubutegetse bwo mu Rwanda barushaka hiki ushaka kubukuraho ngo bagaruke mbere ntago oya kugaruka bashaka kugaruka gukora amahano basize batarangije no kuvuga ngo barashaka kuza kubohora babahora iki ngabanyarwanda abaturage muboshye babohereze nicyo kibazo tubafite umbwire n'uwavoshye ibyo biziriko noneho oya ahubwo none ikintu gitangaje ni ukuntu abo bantu bavugira nta muntu n'umwe ko kubibona kaboshye ndemera ko bashaka kuza kudukize ngo tutariho oya ndemera ko buriya umuntu ya umuntu navuga ngo iki nk'abantu harya aba babita ngo iki baba bari kurwanya ubutegetsi abo opposant politique nemera ko aba opposa bagomba kubaho ariko nanone bari opposa kuyihe kote erega abo opposa twari tubafite no mu ntego cyane havuyemo uyu mugabo Frank Habineza docteur harimo ntagakirimo oya ntagakirimo turashize noneho rero mwamukize heze mwamukize yarari kwiyamamariza kuba president bikira Maria nyine kandi amatora y'aba president n'aba depute yabereye rimwe haryo bu n'umushomeri ubu ngubu n'umushomeri ngo iki ntago murabishye sinabonye se yaragiye mu ruganda rwo gufata amashusho anawe kameramani
kandi cha muri yenza oya nago turi kwiyenza muri yenza oya eh hana ariko dufite kamera oya have nago nago mu tumwangaja eh hana ko bite nabonye abamo mu modo mwiza eh nyamara nyamara ka umva mwabantu dora babagabo nibo banshuka arimo ba Christine Mukabunani nabo na bari mu nteko bari muri opposition eh opposition ndayemera iranahari genda nayumva ahubwo na none ahubwo na none reba ni yihe miyoborere itari kukunyura nicyo ubona kitari gukorwa noneho wowe ushobora kuba wavuga ngo nagikora gutya cyangwa unababwira ati ni mu gikoruko ndabona byagenda gutya naho kuza ugahangana none ukashaka kwataka uri kugikora wakwatatse byari ibikorwa biri gukorwa cyangwa amagambo ari kuvuga cyane nibyo bintu mbona ngombwa bo baraza nyine akavuga ati twahuranye gusa dushaka gutaha aho rero nta Rwanda ruraboshye rumerewe nabi mu gihe dutaha kutuboshye ahubwo bo baraboshye oya habiterwa aho barabona hari ukuntu ubu oya hari ukuntu ubu kugu a mu bitekerezo ukabuboke bose noneho no kuva ko nabandi babaye kwereka ikindi hari ikintu nabonye mu Rwanda nanone dushaka kwimakaza ikihe aba babopoza ni gute ubugomba kubataka cyangwa kubavugisha cyangwa kubasubiza ninde sufite izo nshingano zo kubasubiza kuko nabo kuko nabo hari ukuntu nyambona abantu kuri social media nabo ntabwo iyo ntabwo badressinga ntabwo badressinga ibintu mu buryo buri proper aha ntacyo none twebwe twabarusha iki tubikoze mu buryo natwe butari proper ubuhe se butari proper peruka kubona abantu kuri social media bari kubatoka babaha amabere y'abanyina ngaho ndida ariko je ariko reka nkubaze ariko kandi nanone kugira ngo ubwire umuntu wabyukangaje iwawe ikintu kigaragara ntago acyumvishwa nuko wamututse ibyo byo nibyo hari ubupfura tugomba kubarusha cyane kuko mu ndangagaciro turaba tubarushije reka mubwire uyu munsi abo bantu uri bubone ku mbuga nkoranyambaga babatuka babasubiza n'ubundi ni ba bantu biyemeje guhangana nabo muhangana mute uretse kuko bari abantu sinyeka ko hari umuntu wabatumye nimba nta wabatumye niba nanditse kuri Twitter nawe ukaza ugakoresha Twitter yawe ukansubiza ninde wagutumye kereka ari umuntu wantumye ariko ikintu gihanda avuga niba uwo muntu agaragaje ikinyabupfura gikeya mu byo arimo arandika nawe urimo uramusubiza muri bonne volonté ushaka kugaragaza nyine ko ibintu arimo aravuga atari byo ntabwo wakabaye nawe umusubiza wahuranye umutuka mugarure mu kinyabupfura nubwo wenda we ntacyo yaba afite kugira ngo wereke umuntu ibyiza ariko ntabwo imbwa yakuruma ngo nawe uyirume ko hari igihe biba ngombwa ko nawe uyiruma oya ntabwo uyiruma fata akanyafu ukayinyuzaho ukayibwira ati umubu uyukuriye uyukuriye uragira gutya ukawicira hahandi uri kukurira sibyo ariko ntuwutuka aho ngaho umubu wakuriye umubu wakuriye ukuriho ni nabyo yavuga nyine ngo hari umurongo utuduhira iyo uri kuduhira urawukubita iyo uciye urwaho urawudiha oya iyo uri kuduhira gusa utarakurya urawureka urawureka ariko iyo urenze wa murongo utukura nyine ukakujyaho hari igihe uduhira imbere y'amatwi rero ugakurikizaho isura urareba ugashiduka ukuriye urareba ruku ndakumva cyane twagakwiriye gushyiraho umurongo kubacyahana urukundo n'ubugwari no kubera kuko kwereka umuntu icyo ari kuvuga ko atari cyo ariko izo nshingano zo kubacyaha zo turazifite ariko nanone hari igihe ucyaha umuntu n'ubugwaneza ukabona ntago ari kumva aho yego none iyo yanze kumva ukora iki fata akanyafu aha none umuntu azareba atya nawe ugaruka utya uzahumbya ryari ndemera yuko ibyo bavuga atari byo ariko natwe si kuriya twakabigenje dute twagashyizeho umurongo wo kwerekana nimba umuntu ari kuvuga ngo u Rwanda nta mutekano rufite aho kugira ngo ugende umutuke wowe kuri nyoko ibyo uri kuvuga ntabyo uzi bimwereke zana amafoto dore umutekano urahari yewe dusagurira n'amahanga dore duheruka kohereza ingabo aseja ugira ngo
gucungira umutekano iki gihugu. Ibi warabimenye cyangwa niwe wabimenye? Niba utaranabimenya bimenye. Ariko uza kugutuka. Bari abajene abo bajene ibintu byose uri kuvuga babizi. Naribi. Kuko bajye bavuga ngo akabikora kabizi karya imboga. Kayumba, reka tujye kuri Kayumba. Kayumba ni igiki atazi muri iki gihugu? Ni igiki atazi? Ari no mu bantu bagiye. Ari no mu bantu. Yagiye na 2010. Buretse 2010. Ngira ikintu Kayumba atazi. Niba ari mu bantu. Buretse gato. Si yabaye muri cyazi. Urareba? Ntagabizi ko twashinze daso. Ureba. Buretse. Buretse gato. Wende icyo. Ariko rero, ureke babwire. Buretse gato. Ahaho nanone bisaba diplomasi. Ibyazi ntutubizi. Ibyazi ntitubizi. Ariko ibihari turabibona. Ariko arabizi ko igihugu cyabo. Ushobora gusanga ibyo tubona atari byo bihari. Politike yacu irafunguye. Ibyazi bye. Politike yacu irafunguye. Oya. Oya, mbwira, mbwira. Politike yacu irafunguye. Reba hano. Ese ni biki bibera mu bwiri? Hari systeme, hari ama systeme akurikira. Hari systeme ifunze na systeme ifunguye. Ayo ni amabanga y'igihugu ifunze. None se amabanga y'igihugu urajyana yo tuyajemo. None se politike ni iki? Tujye kumenya ngo igisirikare cyacu gifite intwari ibihumbi bingahe. Politike ni iki? Oya, akenshi niyo zinjiye murazitangariza. Politike ni uruhu. Njyewe urasetsa. Njyewe ntabwo ndi kuvuga ngo ndibanda ku muntu w'umuopposi. Kuko afite icyo ariho. Kuko n'igihugu kitagira abawopoze ntakukibaho ntakimwe nta n'ubworego waba ukora ariko nimba tujya tubona n'ibindi bihugu iyo bawopoza bari kwatakinga ahubwo nabo ntibaramenya tugomba gukora gute nabo ubwabo ntibarabisobanukirwa nta opozisiyo barimo bari kuko nabo ubwabo buraribwa asanga ntabyo barimo noneho rero ugasanga bihuriranye natwe tugiye kugira gute kandi kubasubiza ni ngombwa tugomba kubasubiza izo nshingano turazifite noneho cyane nk'urubyiruko rukoresha imbuga nkoranyambaga ariko dukeneye tugomba gusubiza mu buhe buryo dukeneye modili urubyiruko ruba rwanagerageje nuko havamo elema nka zingahe ugasanga nyine nk'umujene mugufi izo rero zishobora gusanga ziri kwicara rwanuri rwagerageje ugasanga nk'umujene mugufi udafite uburebure buhagije ufite neema nini ukabona nyine hari ukuntu aganira tukana cyane ariko hari ababa bagerageje pe ku buryo hari individu zimwe na zimwe twari turimo turanabivugaho mu minsi ishize turimo turavuga ugasanga hari abantu bamwe barimo barakurikiranwaho gutukana mu ruhame ariko abandi ukagira ngo bafite fever yemerewe kubikora arabikora anaka replyinga kuri tweet ya minister akahita aho umuntu amabere ya mama we kandi arimo replyinga kwa minister bakigira nk'aho nyine ntabyabaye nta kintu narababwiye ibyo rero nibyo bikenewe sinzi impamvu ni umunsi mutarabyumva ejo narabibabwiye numva Jihad ari kubica ku ruhande ku kintu kijyanye n'amategeko n'abapurika amategeko bayapurika mu buryo bujyanye n'ubusumbane ntago bayapurika mu buryo bureshya niyo mpamvu nakubwiye nubwo badushyize ku mwanya wa mbere mu bihugu byubahiriza amategeko ariko ntabwo turi ku ijana oya rwose mu mategeko haracyari ushobora kujya cyane ariko harimo gape aha mu gihugu niba harimo uwo muntu uri kuvuga watora umuntu uri hanze se shamategeko yamukoraho iki adahari umuntu uri hano mu gihugu niba hari ibyo ari bukore urugero niba Jihad biketswe ko hari video y'umuntu runaka afite oya wivuga ngo urugero wivuga ngo urugero bigire ufisho gye hari igihe umuntu avuga ngo hari n'ubu ushaka wajya kuririmba ukavuga ko afite video ko Jihad afite video yanjye ugira ngo babigenza gute baramuhamagara ntibanamamagara manuka kuri esikariye ugasanga bari hari hasi sibyo ngo tujye kukubaza ngo tujye kukuganiriza hari igihe nge ndabyibuka baketse ko afite amavideo twasohotse mu kiganiro hasi njyayo namazemo amasaha agera muri atandatu ati ngwino hari utuntu dushaka kutubwiraho barakubwira ngo turagushaka telefone ze barazifata bazimaranye iminsi igeze muri ibiri itanu mu gusohoka cyangwa se izo telefone ze mu kuzimuha hasohoka inkuru ivuga ko Jihad akurikirana
sibyo kandi hari nabo birirwa babona ku mbuga nkoranyambaga oya kuko mbona ku mbuga nkoranyambaga ntabwo bihuye na video reka nizo video bakeka ka fite harabirirwa bazisakaza noneho ukarubanda izo video babwirana ngo ngonyandikira ngo ngutem ko batabanza kwicara ngo batekereze ngo oya ariko ntuze guhuza video n'umuntu uri kuvuga ego ese jihadi izi video yazibonye ate yego ko emi asambana cyangwa yifatiye video ntago nari kumwe mu cyumba kimwe na jihad yego yari wenyine zageze kuri jihad gute sibyo ariko undi muntu yicaye kuri YouTube ye cyangwa se yicaye ari kuri Twitter ye bari kubona amazina ye jihad ariko ashobora kuba nyine video yabonye mu buryo ariko nshobora kuba izo video nazibonye icyo si ikibazo ushobora kuba winjiye mu makuru y'ibanga bitse nshobora kuba ninjiye password yawe yayibwiwe n'iki oya birashoboka ko nakwinjiramo ndetse guhakinga ntabwo ndetse guhakinga ntibibaho jihad oya birashoboka jihad birashoboka jihad ntabwo ashobora guhakinga birashoboka uravuze ngo sinshobora guhakinga ikintu jihad yakora nzi Emi rero wowe ntugahuza ibintu n'ibindi jiha reka nkubwire ni ukuvuga ngo umuntu utukana na video ziri muri telefone biratandukanye cyane uretse nkubwire izo video kandi ni ngombwa ko bagomba kuzireba yego wenda wowe ubwiye umuntu yagututse uramushubije barakwandikiye cyangwa se baragwamaga ati gutukana oya ni bibi ariko wawe ndarabikora ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu kuwa kane ku cyumweru kandi njewe, nawe njewe nabonye urugero jihad arimo nawe nabonye urugero utari amategeko agenga jihad cyereka niba wowe atari yapfuye nabonye urugero utari kure umuntu witwa Nkundineza Jean Paul kuri iki gihe arafunze akatiwe imyaka ibiri harya harimo umusubitse kandi harimo no gutukana none ndashaka kumenya ubutabera bwarangire kuri Jean Paul kandi baracyabigaho eh baracyasha baracyakusanya ibimenyetso hey okay kuko ari nk'abantu ewana ushobora bashobora kukubwira ngo vuga abantu batatu nakuzanira batanu batukana ku mugaragaro ku karubanda nakuzanira batanu tutari twabona hari nk'abantu zimwe zababaye ariko fighting namushyira kandi shaje ariko nge naba nguhaye babiri mwigaramye kuri radio na televiziyo ikizi no kuri application no kuri application se uja ntacyo nubundi ko nzagenda cyegine wenda reje twajyaho rimwe imvura yaba yago yamara ukwezi tukazagaruka yarahise muki wenda habaye iki ariko reka ariko wenda twajyaho nka kabiri kuko umuhanda nabonye barawukoze wararangiye kaburimbo irimo uherukayo agomerukayo ariko wakurikiranye amakuru asigaye undi muhanda wazakibuye ujya na hehe uriya muhanda ariko byagenze uriya muhanda ugendamo uzi ko udashobora gusinzira uri kuwugendamo